Umugoroba mwiza kuri mwe mwese mukurikiye ikiganiro Chapa Chapa no wa mwanya wacu mwiza cyane wa My Test. Njye ndi Joella Shanisa tugeze nkuko twari twabibwiye kwa gatatu ushize. Twarebeye hamwe uburyo ushobora guteka amafiriti yawe ariho amagi ndetse n'ifarine. Tunababwira yuko tuzabereka ikimwe mu bintu ushobora kurisha ayo mafiriti. Muri iyo mpamvu rero tugiye kurebera hamwe imiteja yacu tugiye guteka iri kumwe na karoti ndetse na tungurusumu. Ntabwo turi buze gukenera ibindi birungo bihambaye nk'uko mu mafiriti yacu rushize tutigeze dukenera ibindi birungo bihambaye. Nimujye kure. Imiteja yacu turabanza tuyikureho imitwe, hanyuma ntabwo tuza gushaka yuko imiteja tuza kuyigira duto dutoye, ahubwo umuteja uko wakabaye niko turi buze kuwuteka. Turaza kuwushyiramo uko wakabaye rwose tutiriwe tuwuteka, niyo mpamvu mubona ndi gukuraho imitwe gusa gusa. Gutegura imiteja yacu turayishyira mu isafuriya, niturangiza dutegure na karoti. Nk'uko nabibabwiye, ni imboga ziba zigizwe na karoti ndetse n'imiteja. Karoti yacu nayo rero turabanza tuyironge ndetse tunayihate, ariko ntibibujije ko hari abantu burya bakunda karoti zidahase. Sorry, hari abantu badakunda karoti zidahase. Iyo yumva rwose yayifashe akayironga neza biba bihagije. Yego, nibyo uruhu rw'inyuma ruba rufite intungamubiri, ariko ntabwo twakizera neza ubuziranenge bwe bwo buryo twaronze ibintu byacu, ariko turagerageza ugahata gahoro ku buryo nyine ikayibazura. Karoti zacu turazikata muri ubu buryo busa nkaho ari burebure, kuko n'imiteja yacu niko imeze. Ni ukuvuga ngo tubigerageze forme y'imiteja yacu iba imeze kimwe na forme ya karoti zacu. Niturangiza nabyo tubishyiremo. Imiteja yacu na karoti turaba tubishyize ku mbabura, mu gihe dutegereje yuko bitogota turaba turi gutegura ibindi bintu tuza gushyiramo. Nababwiye ko turi bukoreshe na tungurusumu. Tungurusumu zacu rero turabanza tuzironge, ubundi nazo tuziteho tuzitonore kugira ngo bize kugira icyanga. Tungurusumu ni kimwe mu biribwa bituma umuntu adatumba mu nda. Mbibutse ko turi burya amafiriti, kandi amafiriti benshi turabizi ko bita utumba mu nda ukumva urahaze, ariko iyi tungurusumu iri buze kudufasha mu gihe cy'imboga cyo kumva yuko mu nda hacu hadatumbye ndetse no kumva bigize n'icyanga. Rwose badakunda kukirya ngo kibone ko ari igitungurusumu, niyo mpamvu tugomba kudukoramo duto dutoya mu buryo bushoboka. Cyane n'abantu badakunda tungurusumu rwose, ariko rwose tungurusumu ni nziza. Iyo ubonye bitarimo biragukundira ushyira mu kantu kawe. Kagufasha gusekura. Ntabwo twifuza yuko ziba zinoze cyane. Hari ukuntu abantu basekura tungurusumu bakazinoza cyane bakazikabiriza, twebwe rero sibyo twifuza. Hanyuma nazo uzishyiremo bitogotane ku buryo biza kugirira byose cyangwa icyarimwe. Bitogotane iyi miteja yacu na karoti. Tunashyiremo akunyu cyangwa akamagi. Ah.
bishye. Imboga rero burya imboga nziza benshi bavuga ko atari imboga zahiye cyane. Imboga zisa naho kwa kundi ukocora ukumva nyine karakocoreka nizo mboga ziba ziryoshye ndetse n'izo mboga nziza. Nicyo gituma rero n'imboga zacu iyi miteja na karoti tutari butegereze yuko bishya cyane, turareka bise nk'ibyoroha hahandi nyine ugakocora ukumva karakocoreka. Imiteja yacu na karoti byahiye, tugiye rero kubikaranga. Turabanza ducamukishe isafuriya yacu, mu nyuma dushyiremo amavuta. Ntabwo dukeneye amavuta menshi. Amavuta namara gushya turashyiramo igitunguru cyacu twakase neza, kuko imboga zitagira igitunguru burya nazo ni kuzibazaho. Komeze uzindikize kugira ngo bizafata mu isafuriya. Nkuko rero imiteja yacu ndetse na karoti tutaretse ngo bishye cyane, ni nako n'igitunguru cyacu tutari bukireke ngo gishye cyane rwose, nacyo tugomba kukirya ukocora ukumva rwose ibintu bimeze neza. Mu nyuma yaho tureta dushyiramo ya miteja yacu na karoti nabyo bijye mu mavuta. Hindukize mbibutse yuko harimo tungurusumu, kandi muzi uburyo ki tungurusumu zituma ibintu bifata mu ziko. Niyo mpamvu ugomba kwitondera ukakomeza ubihindukiza kugira ngo murabibona ko ni imboga zisa neza zifite ibara ryiza riryoheye kubona rihita ritewe apeti umuntu wese ugiye kuzirya, kuko kare rero nigeze kumva nkumva umunyu ntabwo urimo uhagije. Ndashyiraho undi munyu. Komeze mpindukize. Icyo nshaka ntabwo ari ukugira ngo bishye, ahubwo icyo nshaka ni ukugira ngo bifate amavuta. Imboga zacu rero ubu ziri tayari, ubu twazarura. Ngira ngo kwa gatatu utambutse nari nababwiye yuko tuzarebera hamwe kimwe mu byo arisha ya mafiriti yacu twari twatetse. Ni muri izo mpamvu rero twarebeye hamwe uburyo ushobora guteka imiteja yawe na karoti birimo igitunguru ndetse na tungurusumu byumutse nta kindi kintu kirimo. Ngira ngo murabibona ko ari ibiryo byuzuye intungamubiri ndetse binasa neza. Reka mbirye rero turebe koko niba ko bisa neza koko ko biryoshye. Ugerageze nyine ahantu hose mfate. Mwakoze kubana natwe mu mwanya w'igikoni, aho twateguriraga hamwe ifunguro ushobora kurya ku manywa cyangwa nijoro. Rwose ni ifunguro rimeze neza ndetse ryuzuye n'intungamubiri zose, riranaryoshye uko mubona risa neza
ni nako riryoshye. Ngena Joelle Shanisa, komeza kuryoherwa n'ikiganiro Chapa Chapa. Bye bye.